Amakuru hari mu gitondo saa 11 za mu gitondo FRDC yari yakije umuriro nkuko bisanzwe niyibanza kwataka bararasa M20 siriricecekerira biyorera za fuso nizo bapakiye inkomere izindi bapakiramo za mighty ubu nizo modoka bari gukoresha kuko maiti zababanye nyinshi no munsi ya Goma amasasu menshi cyane arimo arumvikana bwana magarambe turakwakiriye ku murongo wa Magashi TV na Maritz TV tugwaye kanze kandi aya ingabo za leta zagabije ibitero bikomeye cyane ku mutwe wa 2023 ka moya ingabo za FARDC zabyutse zibagabaye ibitero ariko by'amabombe uyu munsi rero ho byari rurangiza kuko babyutse bagabaye ibitero bikomeye cyane no kugeza mu kanya mu masaha sita ibifaru byumvikanaga nongeye kubasuhuza no kubahikaza inshuti bakunze Maritz TV ndetse na Magashi TV mukomeze kugubwa neza cyane aho muri hose tubahikaze kandi tubate yambu cyane kuko turabakunda ari nayo impamvu tuba turi kubashakira amakuru atohoje amakuru update abagezweho hano mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu burasirazuba bwa Congo kuko mwino misi ariho turi kwibanda cyane bitewe n'amakuru ahari mbahikaze umwe mudukurikira muri mu Rwanda ibihugu bya Afrika abari mu Buraya abari muri Asia abari muri Amerika y'Amajyepfo ndetse na Amerika y'Amajyaruguru mwese turabizi neza ko tubafite abakunzi turabasuje kandi tubahaye ikaze mu makuru ya Maritz TV ndetse na Magashi TV mungundire cyane uyu munsi nago ndi butinda nubwo ndi bwamamaze ariko ndashaka kugira ngo ku murongo wa telefone mite nakira umusesenguzi Magashi kugira ngo tuganire kuri updates zigezweho tubafitiye amakuru menshi cyane muri Republika Demokarasi ya Congo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru aho ngaho mu burasirazuba bwa Congo tubafitiye amakuru menshi cyane mudukundire kugira ngo twanzike twavansa cyangwa se twanzike vuba na vuba cyane Magashi ku murongo wa telefone wa buri kunyumva neza bwana musesenguzi ndakumva mukanya twavuganye umbwira uti nyamuneka Maritz kuki watinze kubyuka n'amakuru ahari tugomba kugeza ku bakunzi bacu amakuru ahari mu gitondo saa 11 za mu gitondo FRDC yari yakije umuriro nkuko bisanzwe niyibanza kwataka mbanze nibutse abakunzi bacu badukurikiye ko ejo biriwe babombarida mu misozi ariko ugasanga ibisasu birimo biragwa hagati yabo ntibinageraho babitumye hanyuma ubwo bagira ngo bashotore M23 hanyuma ive mu ishyamba hariya mu birunga ahantu hejuru ya Nyiragongo hanyuma ngo bamanuke bacakirane urumva kwari ukugira ngo babashotore hanyuma nibavayo siko ize noneho ibarangeze ihiti zibarase reka bashaka kugira ngo babashotore abandi bavumbuka bari bihishe bahite bababona neza bitegeye niyo tekinike bari bafite yego bararashe rero bararasa M20 siriricecekerira biyorera bararasa M20 siri yanga kubarasa nka nyuma y'amasaha nkane cyangwa atanu M20 siri nayo igasa nkiyohereza utuntu tw'udukomporo aho ngaho kugira ngo bumve nyine ko bari gusa ariko yo yanze kurasa umunsi w'ejo M20 siri yanze kurasa itegereza ko nabo badivasinga noneho nabo batinya kwa divasinga nuko byagenze hanyuma update yindi hari umunyamakuru wanjye uri muri kiriya kibaya hafi ya kiriya kibaya hariya muri za hariya hakomerekeye umuturage ejo bundi kuri telefone nawe arimo arashaka amakuru yitwa Magarambe baramuze bakunze kudukurikira mu kanya arangeza wa update ariko nkomeje muri ya ntambara nababwiye cya gihe ejo bundi nimugoroba mbabwira ngo ambulance zagezeho zirabura bazane za Croix Rouge ziruzura ziragenda hanyuma kugira ngo babashe gukura imirambo ku kibuga bazanye urabona ibimodoka mu Rwanda bitwara imicanga bita fuso ndabira bino bitanguri dipine za fuso nizo bapakiye inkomere izindi bapakiramo za mighty ubu nizo modoka bari gukoresha kuko mighty zababanye nyinshi bigeze aho kopakira no mafuso ambulance zananiwe
wavuze aho bigeraho abawagina abapfari 12 abawagina 12 basize ubuzima bahasize ubuzima 24 bakomeretse batatu batatu babaye iki ndaje ndebe neza ariko amakuru kugeza aho bawagineri nakweretse ku mafoto na ntuze babafatanye babafatanye nyine drone nibikoresho by'amajimeri bya bindi by'indeba kure handi bareba hanyuma bakamenya ngo waduye arahana yego barimo bagerageza kubareba ariko kubera ko abandi bagiye mu ishyamba hanyuma ntibabashe kubabona nibutse abadukurikiye ko mu gice kirimo FDLR na FRDC ishyamba bari bararitemye bararimazeho bityo rero ntacyo kubakingira kigihari mu gihe M23 yo rwose ikingiwe n'ishyamba n'iyi ndegeje ntimenya ngo irarasa hehe byarabarangiranye ye baba we ko numva bikaze cyane ko numva byakomeye ahantu bikomereye handi nahangaha ni ukuvuga ngo M23 urumva yavuze iti nibatadivasinga ntabwo twadivasinga barabategereza tekinike irimo nuko iyo bacanze cyangwa begeranye ntabwo siko yabasha kuza kurasa niyo tekinike rero M23 irimo ikoreshwa amakuru ndimo gukura igoma muri aka kanya arimo arambwira ko no munsi ya goma amasasu menshi cyane arimo arumvikana munsi ya goma ubwo ubumanuka wekeza bukavu hanyuma urimo kubimbwira ni umuntu uhaba ariko kubera ko ari muri babandi bahigwa we nta nubwo arimo gusohoka mu nzu ngo amenye ati aya masasu ni M23 nayo yazengurutse hariya ariko amakuru ahari ni uko M23 yazengurutse goma uyu mwanya goma rwose numvise audio y'umugabo uri goma avuga mu giswahili avuga ati rwose ndabona turi busangire ibya saa sita kuko numva bari hano hafi hoya ariko nanjye nabyumvise ngo n'abagore bigoma bakunde muvetura cyane ngo batetse rwose batetse ibiryo ngo biteguye ko intare zasaramwe ziza kuza bagasangira ranch ya saa sita batetse ubugari rwose ibintu bimeze neza tugarutse inyuma gato uragira uti abo Wagner bapfuye amakuru mfite nuko ngo FDC yamaze guterwa utwatsi n'abarwanyi bafatanyaga aribo bazalendo ndetse na nizo Wagners wenda mageze gato nkasoma haranditse ngo uyu munsi hatangajwe abazalendo benshi cyane batorotse bahungira mu basivili aho bivugwa ko n'abasirikare b'abazalendo bafite ubushake bwo kujya ku rugamba na M23 FDL nayo nagishaka kujya mu mirwano na M23 kuko ngo yacitse imbaraga nyinshi cyane bitewe n'uko ngo FDC imena amabanga y'urugamba sibyo gusa kandi ndetse n'abasirikare ba Wagner bari mu Nord Kivu bari muri Nord Kivu nabona ubushake bafite bwo kujya kurwana na M23 ngo banze guva mu birindiro byabo ngo nago bafite gahunda yo kumanuka igoma kujya gufasha FDC ibi byaba ari byo byateye kuko aba Wagner kucika intege yo kujya ku rugamba kuba bishwe cyangwa nuko n'ubundi badashaka gufasha FDC ni ukuvuga ngo kubera uburyo FDC urabizi imirwanire ya FDC nukuvuga ngo ntago bamenyereye kurwana imbona nkubone ntago ibyo bintu babitinyuka habe na gato niyo mpamvu rero nibo bashora imbere bariya bazalendo bagashora imbere ba FDLR hanyuma bo kuko badashobora kujya imbere ndakumva bwana Magashe ni ukuvuga ngo kubera ko bo badashobora kwadivasinga bohereza bariya noneho bariya barimo barabona ko barimo gupfa bonyine bityo rero urumva umuntu arimo abantu barimo barapfa abandi bihungiye kandi ngo nibo bafite ibikoresho bigezweho byabaye ikibazo rero kuko urabibona ko barimo barahunga urugamba ahubwo hari n'abazalendo barimo basubira muri Kivu y'amajyepfo baturutse cyagiye baza bikanda bakacyubareba cyagiye baza bambaye ibintu by'ibishara mu mutwe bose barimo barasubira iwabo mu majyepfo ndabyibuka wisinyibutse iyo foto ngo baje rwose hanyuma abandi abahasigaye ni abavuga ikinyarwanda ariko baba ni ngombwa mu bwoko bw'abahutu abo ngabo harimo nyatura harimo
SMC harimo APCRS abo ngabo nibo cyane cyane afite ingenga bitekerezo bumva koko igihe bahereye babivuga ko umututsi atazaba banaho abo rero nibo basa nkaho basigaye ariko nabo barimo barahunga kuko urugamba rwabanani ariko ni ibisanzwe ko nubundi umukongomani ava akagera agira ubwoba yumvisha isasu asubira inyuma ikindi nakubwira ni uko MTN barimo barayikanga ahantu hose barimo barayikanga bacanganyikiwe ntabwo bazi ngo abo barwana nabo barimo barayikanga kubona bakabona babituyemo bagakubita ibyo bafite bagahita babibambura bakaba barirutse mbese bacanganyikiwe kandi uburyo barimo barwana ntabwo indege ishobora kuza nta nubwo turagarukira ishobora kongera keka habayeho ko uruhande rumwe rusubira inyuma noneho bakitazanya mu buryo bugaragara FIDC iri kwitwaza ko ngo nabiryo baherutse kubona ibyo koko nawe urabyemera kuko hari aka video nabonye mu kanya kagendaga gashacara ku mbuga nkoranyambaga aba FIDC bari mu nyengero za Goma bari kugenda birira ibisheke baragira bati nabiryo durutse kubona rwose inzara twishimeze nabi ibaze nawe nakweretse aka video barimo bankurumugi uribaza umuntu yankurumugi rungana kuriya hanyuma ntabona ibiryo ukumva ko atari bukurye to rero aba FARDC nabo mukanya ndizera ko bari buze kurasana kuko niba umuntu yahaza urumogi akabura ibyo kurya birumvikana ko atasiporota ubwo buzima ntabwo waba ahaza urumogi ngo ubure ibiryo ubure kwataka uwo ari we wese rero abaturage muri Goma bafite ubwoba bwinshi cyane bukabije cyane bitewe nyine n'uburyo abo ngabo ba FARDC na FDLR barimo baraswa kandi uko bigenda gutyo niko barimo basahura umujyi niko bagenda icyo bahuye nacyo cyose barasahura bakubona ufite agasura kazima bakakwica nta muntu urimo kubaza ngo uyu yazize icyo cyangwa yazize nde cyangwa se niki bapfa kukubona gusa bikanze kuri umunyarwanda gusa wambaye na civile ntabwo bitaye wenda ngo ni uyu n'uyu barahita bakwica bakikomereza dusubiye inyuma gato ku bijyanye n'intambara iri hagati ya FIDC ubwayo yo gushwana n'abawazalendo ndagira ni abazalendo kwitandukanya na FIDC si byaba ari gutsindwa kwa FIDC impamvu ze ngo niko gutsindwa kwa FIDC igihe bahereye koko ngo turaje tubarangize hanyuma ahubwo babashotora naho bari bari ubwabo bakahikura bitewe n'uburyo urumva mu kanya gato rwose imbaraga zirwana ziraba zarangiye abavagineri biratanye bagiye guparika cyakora abavagineri wenda bazategerereza mu mujyi ntambara ko ngo ntabwo babashije kurwanira mu misozi cyangwa se mu mashyamba ngo bamenyere kurwanira mu mujyi ubwo bazategereza duhe mu mujyi bamere nka wa murundi wavuze ngo umwanzi arakurondera n'umurondera nyakuba Magashi impamvu nayo mvuze gutyo nuko bimenyerewe ko abazalendo n'ubundi ari bo bashora imbere ngo nk'abantu bagize ngo ni abapatriyote abantu ngo bakunda igihugu cyane babashoraga imbere ariko bitewe nabyo nitwa tuvuga hejuru by'ubwoba bwa FIDC bakaba babuza abazalendo njye ndi kumva rwose FIDC yamaze gutsindwa byarangiye ni ukuvuga ngo iteka ryose burya kugira ngo jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo babashe gupfa ari benshi icya mbere babizezaga yuko nibica umututsi bari busigarana imitungo ye rero FARDC ibwira abazalendo ikabizeza ibintu izaba habihambaye cyane hanyuma nabo bakagenda bazi ngo bari mu Rwanda batsinde hanyuma ibyo bintu babemereye babiba noneho bagera rero umuriro ukabotsa nabo bagasubira inyuma kandi n'ibyo byo kurya ntibanabibone ba nukwangwa ntibabahaye amadorari yabengereye ntibanabahaye n'ibyo kurya gusa abo bantu urumva barwana bati hasi wa mugani baba bari kurwanza iki ni ikibazo gikomeye ni ikibazo twikomereze mu busesenguzi bwimbitse hari amakuru avuga yuko ngo ku mugoroba w'ejo
o indege nini cyane yikorera ibintu biremereye ngo yazanye bino bifaru binini cyane bigeze muri bitandatu tekeza nawe indege ibasha gupakira bifaru bitandatu nkawe w'umusirikare uruzi ukuntu igifaru kiba kireshya n'ubyo kiba kiremereye ngo ibyo bifaru bitandatu biracyaho ko byavuye muri South Africa ese aho nyuma yuko FIDC yaba yikomye yase ni yaba igiye kutangira gukorana na SADC SADC nta kintu bivuze mu gihe hari abantu barwanira uburenganzira bwabo na SADC niza nyine ikaza kubarasa nabo bazirwana nkuko bahora babitangaza ibyo bya SADC rero ntabwo babiteye SADC nabo ni abantu bava amaraso nabo baje kurwana nabo bava yandi rero SADC iteka ryose ntabwo bayigeze itera abarwanyi b'intare za Sarambwe nibaza n'ibyo bisoro nyine n'ubundi bayo bafite nk'uko baye basezeranije ubushize barababwiye bati zo mbunda mwagiye kugura muri Indonesia nizo mutuzaniye bagira ngo barababeshya none reka niyibutse abakunzi ba Magashi TV na Maris TV za mbunda twavugaga yamura navugaga iri kicange wabonye aka video kiri bagacara carejo barimo bazereka abanyamakuru ahubwo nibashije impamvu berekanye imbunda nyinshi kandi barafashe imbunda nyinshi ese ndimo nkubwira ni ukuvuga ngo ziri ibyo bifaru bavuga izo mbunda bavuga n'ubundi barangira kugirehe mu 2023 kuko ntabwo bashobora kubikoresha Mbese kuzana ibifaru nibivuze ko ibya Kongo byaba byaramaze gufatwa na M23 byose cyangwa ahubwo bashobora kuba bazanye ibifite ikoranabuhanga rirenze ibyo basanzwe bafite Ntabwo mbizi nta nubwo nitaye ku bikoresho bazanye igikoresho icyo ari cyo cyose cyaremewe urugamba ugomba kukitegura kandi ukamenya uburyo uzahangana nacyo rero intare za Sarambwe ziteguye guhangana n'icyo ari cyo cyose bazazana uko biyemeje kurwanira uburenganzira bwabo biyemeje kurwanira kubaho biyemeje kurwanira bene abo bamaze imyaka n'imyaniko mu mahanga ndumva rero nta mbunda nta gifaru nta ndege yahagarara imbere y'intare za Sarambwe kuko igihe bamaze mu ishyamba bakubitika imbeho n'inzara n'inyota bibari ku mutwe ndibaza ko nta kababaro karenza ko bamaranye imyaka 25 irenga bityo rero ndumva nta ntwaro n'imwe yabahagarara imbere mu gihe bafite icyo barwanira unyemerere tuvuge ku ingingo igira iti abasirikare ba FARDC aribo kapiteni Ruhara na Colonel Gasita batawe muri yombi na leta ya Kongo ibaziza ko bashobora kuba bafitanye imikoranire na M23 iki ni ikibazo tumaze iminsi tuvuga ko tuzavugaho by'umwihariko ku basirikare ba FARDC bo mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abavuga ikinyarwanda bakomeje kwicwa abandi bagashimutwa bakafurwa bakaburirwa iherezo bakaburirwa irengero bazira kuba ngo ari abanya bashobora kuba bavuga ikinyarwanda ibi byo urabivugaho iki bwana Magashi turi kumwe nande eto dusinga umutumirwa wacu usesenguzo bimaze imigihe ndetse avuka mu burasirazuba bwa Kongo akaba ari umuntu nawe ukunze kumenya ibibera mu burasirazuba bwa Kongo ni inshuti yanjye ni inshuti ya Magashi TV yitwa Magarambe Theodore bwana Magarambe turakwakiriye ku murongo wa Magashi TV na Maris TV tuguhaye ikaze kandi nahageze kandi murakoze bwana Magashi bwana Magarambe warutangiye umbwira guhera ku ntambara yabaye umusibejo intambara yabaye umusibejo ndagira ngo ngibuse neza abaweke nabayiguyemo imirambo yo nakomeje mbyumva dusiremo mu ncamake birimo kubera muri icyo kibaya cyane kuhegereye bwana Magarambe uranyemerera kugira ngo nze kukubwira ibyo mbwirwa n'abaduserukira hariya urabizi kuva ejo bundi yashize iminsi itatu aho ingabo za leta zagabije ibitero bikomeye cyane ku mutwe w'ibihumbi 2023 muri parike y'ibirunga yego ariko ingabo za M 2023 zibasha kubaka twinshi mu duce barimo umusozi strategike witwa Kanyamahoro yego ejo n'ubundi guhera mu masaha moya
ingabo za FARDC zabyutse zibagabaho ibitero ariko by'amabombe boherezayo M23 ntacyo yigeze isubiza. Uyu munsi rero ho byari rurangiza kuko babyutse bagaho ibitero bikomeye cyane ibyo bisazu agana mu masaha 10 kubwire ko no kugeza mu kanya mu masaha 6 ibifaru byumvikanaga abatuye hafi y'iki kibaya b'abanyegoma bari mu mujyi wa Gisenyi ibisasu bikomakomeye twabyumvaga uko bimeze rero kugeza isaha twagiye dusoma tubonye itangazo risohowe na perezida wa M23 Bertrand Bisimwa ndetse n'umuvugizi we Laurent Kanyuki batangaje ko babashije kwirukana ingabo za leta muri turiya duce yego ndetse babambuye n'utundi dusozi tumwe turi strategike cyane urabona kiriya gisozi cy'ibirunga cya Nyiragongo bose barwanaga bihutira kujya hejuru y'abandi ariko M23 yabashije kubatanga ijya hejuru yaho ego niyo mpamvu n'ibisasu byumvikanaga cyane kugeza amakuru dufite nuko uriya musozi wa Nyiragongo wose ubu ufitwe na M23 kuvuga rero kuzenguruka umujyi wa Goma tekereza ko atari byo kugeza aya masaha ntabwo baregera umujyi wa Goma cyane ariko bari kilometero nka nabaranga 14-15 n'umujyi wa Goma hanyuma utugereranirije ibyo aribyo byose tubiziranyaho ko abacashuro bo mu mutwe wa Wagner nibo bakunze gukoresha biriya bibunda bya kabutaka bya sherifu hanyuma ejo babagezeho gute kugira ngo hagire abapfamo hanyuma abandi bahunge kugeza uyu munsi twumvise ko nta ushaka kujya ku rugamba muri bariya ba Wagner byaba bihagaze bite bwana magarambe n'abapfuye batubwire mu ba Wagner muri kiriya kibaya cya Kibumba hari amapozisiyo menshi cyane ndetse bivugwa ko harimo na FDLR muri uko rero koherezanya ibisasu bikomeye bivugwa ko hari ibisasu byoherejwe nibwo ku aho abo bawagina bari bari n'amakuru dukesha buri ruhande rurivugira ego makuru dukesha za social media makuru dukesha bamwe mu ba ambasaderi bacu bari iyo ngiyo bavuye ko hari abawugenda bagera 13 bashobora kuba barashwe n'amakuru ndahagazeho ariko twagiye dusoma akomereka nko 22 gusa icyo twabashije kubona ni uko ejo bundi ku wa kabiri hari ambulance nyinshi cyane zabaga mu mujyi wa Goma tuzira ko ambulance za leta zabaye nkeya ahubwo leta iza kwifashisha ambulance z'abaturage z'ibitaro byikorera ku giti cyabo kugeza ubu niyo makuru twari dufite ejo niba ariko bimeze cyangwa niba atari ko bimeze gusa ariko urugamba rurakomeye kandi rurasa n'urukomeye uko bitarebye neza umujyi wa Goma M23 ushobora kuwufata wowe batarebye neza mu kanya twumvise audio y'umuntu uri Goma uvuga mu giswahili avuga ngo ibya saa sita rwose turabisangira naye mu 23 ese ni ukubera iki babivugaga ese amasasu abari Goma barimo barayumva cyane ku buryo bavuga bati ibya saa sita turabisangira ubundi bakerekana ko abawagina abazarendo n'aba FARDC barimo bakinga urugamba birukanka ngira ngo niho babihereye bavuga ko ibya saa sita bari mu bisangire ese nawe ni kubibona ibyo ni ugukabya ugukabya rwose ubu tuvugana ndi ku mupaka ndabona mu mujyi wa Goma rwose ubuzima ni ubusanzwe ariko nyine hari panike ntabwo biregera ni ibintu basa n'abamaze kumenyera indege zisanzwe ziragenda nk'uko bisanzwe
Nu, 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 Bwana Magarambe rero ndagira ngo nanone utubwire imasisi naho ntago ari hariya cyumba barimo barwana gusa ni masisi ubutuvugana barimo bararwana ese ntambo niri imasisi yatubwira uko bimeze cyangwa amakuru yaho nayo wandusha bwana munyamakuru reka nze kuyatahura mu makuru yacu ataka kuko uyu munsi uretse ni masisi mu gitondo babyutse banarwanira haruguru ya ya za Mugunga haruguru ya Mugunga ni ukuvuga ko ari hino hino y'iki kibaye y'iki gisozi cy'ikirunga niho bita za Kibumba ku ruhande rw'Uburengerazuba rukitwa za Mugunga ndahabona aho zimuze z'abanyarwanda urumva batuye baturutse hirya baturutse no hino niho bari kurwanira ariko no kuvuga ko AM23 ishobora kuba igeze nuko ikirunga kiri mu kinyuma yabo kuko kiri imbere yabo none hari defense nyinshi za FDLR ariko ngo zose bazishyenye izo defense zari zimbere hagana yo kugira ngo badukurikire bakomeze kubyumva neza bwana munyamakuru inyinshi muri defense zari muri ya shamba ry'ibirunga hariya hafi ya Nyiragongo kuri Nyiragongo neza iriya shamba rero niryo M23 yimukiye kurasa irabifata byose aho ngaho hari ibirindiro bya FDLR ndetse n'abambari babo Chuti wakunzi ba Maris TV ndetse na Magash TV reka tuwe ducumbikiye cyangwa makuru yacu tujye gukomeza kuyatohoza izindi updates ziza kugerwaho turaza kugenda tubabwira twa turi kumwe na Bwana Magarambe mumenyereye nk'umunyamakuru w'umutohozi cyane turi kumwe kandi na Magash nawe numusesenguzi w'umutohozi cyane Bwana Magash niwe ukiri kunyumva nyemera tuwe ducumbikiye cyangwa dusezeranye wakunzi bacu ko mukanya tuza kuza kubageza izindi updates kuko ngo amakuru acyari kugenda atugera hari menshi cyane amakuru akiri muri Kongo ni menshi cyane Diego urakoze cyane ubwo reka tuwe ducumbikiye cyangwa gusa nuze kujya kure turaza gukomeza gukurikirana hafi kandi tukomeye tugezeho amakuru abakunzi bacu cyane rwose sawa urakoze Magash ngayo nguko rero ni amakuru twari tubafitiye muri aka kanya turakomeza tubakurikiranire amakuru ari kugenda tugeraho ni menshi cyane natwe icyo twiyemeje ntabwo tuza kujya kure ya mikro zacu kuko tubakomeza tubagezeho update zigezweho Thank you so much. Mukomeze mukore subscribe kuri Maris TV ndetse na Magash TV. Imana ikomeze kubagira neza cyane.